bakunzi bacu, bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza, kuri Tsinda n'ahandi hose duhurira, twongeye kubasuhuza aho muri hose, kandi twongera twishimira uburyo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu, uburyo mukomeje gukora subscribe, like ndetse na share ku biganiro byacu. Turi kumwe rero kandi twizera neza ijana ku ijana yuko mutadutenguha umunsi ku munsi. Nuko rero uyu munsi ngira ngo n'urubanza, hari isomwa ry'urubanza ryo bita Prince Kid, uriya wari ukuriye bya Miss Rwanda, bira bya Miss Rwanda. Ndabona bakatiye igihano hano kiremereye nkurikije uko kingana, igihano kiba ari kinini buriya. Okay, hano rero muri ibi ngibi, aha hantu ndashaka kugira ngo uru rubanza ndarugaruka gatoya, ariko ndashaka kugira ngo naruhuze n'imanza z'abantu babarigwa ibyaha bigendanye no kuvuga ibitagenda mu Rwanda, cyangwa se uko babona ibintu mu gihugu, cyangwa se uko mbega ibintu binyuranyije n'uko umurongo wa leta, umurongo wa FPR muri rusange umeze. Nicyo nshaka kugira ngo tuze kubihuza. Ba Karasire Mabre, ba Rashidi n'abandi. Rashidi yari yatanze reference ejo bundi yasaba, yari yatanze nk'urubanza ati kubera iki twebwe, ni nkaho buri ariko yakavuze ati kubera iki twebwe nkatwe iyo bitugezeho usanga twebwe tudahabwa agaciro, ugasanga abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi akenshi iyo bagiye kudukubita badukubitisha runubi, nkaho badukubitishije nibura nkaho baturiye akanyunguti cyangwa badukubise agati kwitama, nkako bakunda gukubita intore za FPR. Nicyo yari ashatse kuvuga buriya mu rubanza. Umucamanza yagiye kwemeza arihanukira ati rwose ati ibyo byose ati byombi biremewe. Ni ukuvuga ngo iyo byombi biremewe, umucamanza yifatira icyo ashaka muri byose, ashobora kukurekura by'agateganyo cyangwa se akakurekura akaba yagufunga, byose arabyemera. Ni ukuvuga rero ko Rashidi kuba afunze cyangwa se bari abakarasira batabarekurwa ngo bahabwe kondisiyo ari umucamanza, icyo ngicyo uba wiyemeje. Ariko iyo bigeze kwa abantu cyane cyane baba bari imbere mu cyama biba ari makwi. Okay, dutangire. Urukiko rukuru rero rutegetse ko Ishimwe Dieudonné afunga imyaka 5 ndetse akishyura ihazabu ingana na miliyoni 2 nyuma yo guhamya ibyaha birimo gusaba cyangwa gukoresha undi ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina. Iyi niyo iki nicyo kintu cyanditse mu itangazamakuru ryano ryose mu Rwanda. Ukumbiso uzajya kugi, uzajya kunyarwanda, uzajya he, uzasanga handitse ngo agezweho. Urukiko rukuru rutegetse ko Ishimwe Dieudonné afunga imyaka 5 ndetse akishyura ihazabu ingana na miliyoni 2 nyuma yo kumuhamya ibyaha birimo gusaba cyangwa gukoresha undi ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina. Kubera iki batashyizeho niba ari ku gahato? Ahangange ntabwo ndi kubyumva, ntabwo iki kintu ndi kugisobanukirwa neza. Ibi bintu yabikoze ku gahato, turaza gukurikira neza wenda turi buze gushakisha ahandi uko urukiko rwemeje ibi bintu, kuko ntanga bahise bashyira akadomo, bari bari mu rukiko barakurikira neza barabyumva. Halo, nuko rero muri iki uko mbisoma, urukiko rukuru rutegetse ko Ishimwe Dieudonné afunga imyaka 5 ndetse akishyura imyazabu y'imyaka ya miliyoni 2 nyuma yo kumuhamya ibyaha birimo gusaba cyangwa gukoresha undi ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina. Ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina. Aha ngaha rero niho ndi kwibaza, ese keretse ahubwo iyaba hari hariho icyaha itegeko rihana ubusambanyi, kuko ukurikije tegisitori mu kwibi byanditse, gusaba undi, kuba wasaba undi ngo mukorane imibonano, muryamane, mugire gute, ibyo byose ni ibyo kuri Prince Kid gusa no mu Rwanda. Ni ibintu byeze mbega utabona. None se wagize ngo nindaya ugiye kuyigura uba wayisabye, wayibwiye uti tujya gukora ibi ngibi noneho mwishyure ibi ngibi byo gutereta, ruka watereta abantu bagasambana, niyo mpamvu hariho n'icyaha cyo gusambana mu mategeko, ariko atari amategeko ahana y'u Rwanda. Cyakora uwo hanakeretse ababikora basanze bari bafite ingo, ariko nabo nibakeye uzumva nabo ntaba ari abihanirwa cyane ngo byumve. Ariko ku byerekeranye n'aya mategeko ahana ibyaha mu Rwanda,
cyerekeranye kuri dossier ya Prince Kide niba yaraterese kuri njyewe akasaba izinshimisha mubiri zishingiye ku gitsina ukurikije uko ibintu bimeze ibi ngibi ngiye ntago numva byakagombye kuba birimo niba biko byarabaye ntago byagombye kuba uko mbyumva nuko amategeko ameze ntago byagombye kuba ari cyangwa nkurikije uko societe yo hanze nanayibona nanabibona ni nabantu birirwa banabi degembya hirya no hino hirya no hino ari ibyo ibi ngibi bibaho ari ibyo ibi ngibi bibaho bahera kubakobwa batwa bahetsa abana batagira base kuko kugira ngo baheke abo bana batagira base byahereye kuri zanshimisha mubiri zishingiye ku gitsina kuko batabanye bajya kubakobwa bicuruza ishimisha mubiri zishingiye ku gitsina bose bakabafunga ibi ngibi rero n'abo bantu bagiye bavuga bati ibintu bya Prince Kid hari mwiri kandi n'urubanza ubona rwabaye umuhenerezo rwabaye umuhenerezo gute kuko niba mwaragiye mukurikira neza hari aho bageze niba ngo bararebye ngo nk'amajwi niba ari amajwi ngo yafashe ngo niba ari amajwi niba ari amashusho niba ko ibyo bavuga byagize ngo bifatwe ngo na iPhone ngo icyo giye version cyangwa version yayo yari taragera ngo ku isoko abantu bibaza bati niba yo iPhone yafashe ibingibi itari ibingibi nta bintu byaje mu byo gusudira gusa ariko nanone ko ibintu bya Prince Kid mbigarukaho nanone nkareba nkavuga nti uko bimeze kose bizatanga iki se mu Rwanda wigeze wumva ujurira bigatanga umusaruro uretse guta umutwe bo ntuza hano nuwari kugira iyi dossier urabona Prince Kid yaburanye ari hanze yabanje gufungwa ariko ndumva harya ntiyarari hanze mu ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo niba yarari hanze mu ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo icyo mbona nubundi ntabwo ari ndumva atari buhitajya muri gereza niba ari ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo yararimo kuko ubu yahagombye kujya yahagombye guhitajya muri gereza ari mu bujurire no kuvuga ngo niba agiye kujurira araguma muri za condition yari arimo niho mbiherukira keretse niba itegeko kuba rihinduye niba wari warari kuwe byagateganyo ngira ngo muri ibuka nka cyuma Hassan Diedonne kirya giye kera burana atarigaragaza mu bintu bya politique cyane nkuko bavuga ni politique bakimubonamo nk'intore wenda yari yaburanye yamaze kuburana mushyira muri gereza ariko aza kurekurwa byagateganyo ariko kuwe byagateganyo nyuma niho baje kujurira bamujuririye rero buri bwa kabiri bahita bakujyana no kuvuga ngo yutsinzwe bwa mbere ndagukati numba gukatira ntibivuze kuhitsa ujya muri gereza ahubwo urufungwa uba uguma hanze muri za condition ukajurira keretse atajuriye kemera ati mumfunge bamara kujurira rero bagahita birangiye bwa burundu bagahita bamujyana muri gereza turaza kubihuza n'izi manza Rashid asaba ati kubera iki hari abo bigirirwa byatugeraho twebwe bakatwigiriza nkana bavuga ko Prince Kid rakati imyaka 5 y'igifungo noneho bavuga yuko urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwakatiye Ishimwe Dieudonné igifungo cy'imyaka 5 hari hashize igihe aburana ibyaha bijyanye no gusambanya abakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda ryategurwaga nk'ikigo Inspiration Backup akuriye cyakora rero niba Ishimwe niba yaragize yari igiti hanga wenda bavuga kwaka inshimisha mubiri kiretse wenda niba yarabikoze ari mu rwego rwa ruswa z'inshimisha mubiri cyangwa se ari kubashyiraho igitutu kubera ko ari umuyobozi ibi byose byagombye kuba bigaragara muri iyi dosiye kurega Ishimwe Dieudonné yahawe iki cyaha cyo gusaba inshimisha mubiri rishingiye ku gitsina no gusambanya ku gahato okay cyakora bibaye ari ugusambanya ku gahato niba byarabaye ku gahato ngaho byo birumvikana ahubwo dore ikinyamakuru kindi cyakije kibivuga bavuga yuko gusaba ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina kuba yararisabye yaragusaba byo gukame musoba gusaba ugahabwa cyangwa uhabwa kuko ibi ngibi hanze nibyo navuze ahubwo icyo bita ku gahato ntushobora kureba utewe ko iki kintu cyabaye ku gahato okay twizire none twinjire mu rubanza nyirizina hano ndabona kirasubitse ariko Mutesi Jolly akiziritse ku muhoro gasiga kawuciye nta kundi nagende ayikore atuje izashira gusa basaza banje muraje mwirinda igitsina gore
hano re ibintu byantuza ariko bya ibya Miss Rwanda byaje mu ibintu byinshi cyane byo byo nta wabigira ariko ikintu nubwo nagarutse ku idosiye kugira ngo tubanze turebe uko ibintu uru rubanza abaruciye barasa n'abaruciye bisunze ya mategeko Kagame yavuze ko atanditse kuko usaba umuntu gukorana nawe imibonano mpuza bitsina ntabwo ari cyakiri mu mategeko ubucamanza ngo bwifohane hano no bita umusemburo w'ukuri waje gukomanda kuri Facebook yanjye none nabishyize mu Rwanda wigeze wumva ujurira bigatanga umusaruro mbonje ibyo ni byagutangaza da ibyo ni byagutangaza ni byagutangaza kubera ko nicyo nshaka kuvuga ahangaha cyangwa nshaka kubabwira icya mbere niba atari bufungwe ariko nzi ko niba yari mu kondisiyo yari arimo n'ubu nizagumya kugiramo agahita abijuririra namara kubijurira natsindwa icyo gihe nibwo bizaba byagutangaza mu bujurire ubona Prince Kid abaye umwere bagumya bakagumya bagashyushya abantu bati ibintu bimeze gutya na gutya kandi mu byukuri bizarangira n'ubundi abaye umwere dede nikubyo ngibyo ngira ngo ni ibintu bijya bibaho rero ngira ngo Miss Rwanda ni ikintu cyari kimenyerewe ariko taje kurangira n'ubundi kigiye nka Zene Mutamu iyi minsi urabona ko imyaka irangiye nta Miss Rwanda yongiye kuba uriya mukobwa wayirangije nayo yahise irangira ibya Dieudonné rero ni iki abanshi bagenda babibona baravuga bati n'ubundi no ruzurungutane ruba rwibereye ngiyo mu cyama bitewe n'ibyo bagenda babona ibi bintu byaje kuzamo ibintu byinshi cyane ngira ngo murabyibuka hariya munuza byabanje kuza bavuga gucuruza ngo iyo fone yakoreshaga bafata amajwi ngo yakozwe yasohotse nyuma yuko icyaha yitirirwa gikorwa niko uyu nundi nawe ni uhakomanse mbo ngira ngo bitangira batangiye bavuga ngo byo gucuruza abana bitangira byatangiye ngo gucuruza abakobwa niki umuri gukuntu byashuje cyane bati none ubu tugiye kubona filime neza none nyayo tureba kiteri turebe na debande turebe ati kuko iyi dosiye yishimwe Dieudonné nibijemo gucuruza bare abakobwa ba nyampinga niko bigitangira ajya gufatwa ngira ngo mwana nabyumvise ngira ngo byo byose ibintu byibanga uko babivugaga niki ariko biza dosiye cyo gucuruza abakobwa ba nyampinga cyo kibaye nk'ikibagiranye kirarangira kubera ko abantu bashyira go commentaire hano benshi baravugaga bati niba baracuruzaga abakobwa ba nyampinga bigiye gukurikirana ibikomerezwa amahoteli babikoreragamo aba bakobwa aho bajyaga gusambanira n'ibindi bibuburuza urungutane icyo ngicyo cyahise kivamo cyane cyahise kigenda nta kigaragara aho ubwo dosiye ishimwe Dieudonné yisigaranye mu kwakwe kwerekeranye ko yisabiye kwiryohereza cyangwa se inshimisha mubiri zishingiye ku gitsina muri rusange noneho rero muri rusange no kuvuga ngo ibyo ngibyo uko byarangiye turabira reka rero twigarukire kuri kunama yacu ni kenshi abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi ndagira ngo mumfashe kugira ngo twibukiranye niba hari uwo naba nibeshye tumurebe wabo wararekuwe by'agateganyo yamara kurekurwa by'agateganyo akajya nibura yitaba muri za procedure ya yindi yo gutangira ibintu byo kugira byo ku ngira ngo ibyo ngibyo murabizi hari uwaba yarabibonye ni kurindi ejo bundi uwo bita Rashid Hakuziman Abdul Rashid yaraburanya burana umuhenerezo aravuga ati bampora iki yego ibyaha bikomeye erega niki cya Prince Kid ko agize biri mu byaha bikomeye ntabwo biri mu byaha byoroheje icyaha gikomeye cyangwa se ibyaha bigize ni ibyaha bihanishwa igihano kiri hejuru y'amezi atandatu ibyo biri mu byaha bigize nyine biremereye naho munsi y'amezi atandatu burya umucamanza aba yemerewe byo biba aba yagombye kukurekura ukajya kuba ukaburana uri hanze kuko n'uburi nawe tuba ari igihe gitoya ariko nka Prince Kid kuba baramurekuye ku busabe yari amaze mu gihe ariko bamurekura ngo aburane ari hanze ibi ngibi nabyo byagombaga guha amahirwe abandi bantu cyane cyane banenga ubutegetsi
cyane cyane ko babarigaga ko bagiye bavugira ku miyoboro ya YouTube. Aha kuvugira ku miyoboro ya YouTube, YouTube ni ikintu kiri public, nta hantu bamurega yagiye umuntu ku wundi cyangwa agenda akoresha ibiterane, ahubwo ni kuri YouTube. Bishatse kuvuga ngo aramutse asohotse nk'uko Karasira Aimable bimeze, nk'uko Hakuzimana Rashid byagenze, n'abandi n'abandi, cyangwa se Basibomana Sylvain n'abandi n'abandi, bakavuga bati muzaburana ariko muri hanze, procedure ya nyurubanze kurikiranwe muri hanze nk'uko Rashid yagiye abisaba. Condition d'existence, nta uzongera gusubira ku murongo wa YouTube n'ubundi. Ni nka kwa kundi bavuga bati urekuye by'agateganyo, ntabwo ugomba kuzajya urenga uyu murongo, dore umurongo nyirantarengwa bw'uyu, ntuzongera kujya urenga hano, uzajya ugenda ugarukire hano, ugarukira ahangaha, ariko ntuzajya ukora ibi ngibi. Ibyo ngibyo bibana n'iziki? Kukirashida atari kuwe nk'uko abandi babisabye, icyo ngicyo turakibaza. Niho Rashid yavuze ati niba koko mutanga ubutabera, mutanga ubutabera bwagombye kuba ari ubutabera bubereye twese, nta kurobanura. Ndashingira ku rubanza rwo bita Munyakazi nde, uriya ngo wari umunyamabanga muri Minisiteri y'Uburezi, ngatangwa n'undi rugero ko bita Bamporiki Edouard. Ariko Rashid icyo yirengagije aho ngaho, niba wenda yashingira ku ibyo ngibyo, ahari yaba ameze nka wa mundi wabivuze ngo ryari ndi ryiganye, ryari ndi gukora bya bindi nirabizira. Reka two kubivuga mu mazina yabyo, bita bishimangira yuko intore nyina ari intore, intore zabura nari hanze nyine, kuko ari intore burya ni nkuko uhana umwana wo kuwa umwana, baravuga ngo umwana wunda bishye inkonda, niko bavuga mu Kinyarwanda. Ngiye niko njya mbyumva, ibi nicyo biba byerekana, ngiye niko mva mbibona, kuko niba abantu barashyizwe muri kondisiyo imwe kandi umucamanza yagombye kureba akavuga ati uyu nguyu icyambere, ikindi kintu ushobora no kureba niba Prince Kid yararekuye, akaba arekuwe by'agateganya akaburana ari hanze, inshimisha mubiri yakoraga birya ni ibintu bikorwa en secret, sibyo? Bakoresheje ibanga rikomeye cyane, sibyo? Bakoresha ibanga rikomeye cyane, kubera ko nshobora guhamagara umuntu ni ngewe nawe, ni hagati yanjye nawe, dushobora guhura nka mwaka inshimisha mubiri zishingiye ku gitsi, ndetse ku kingi kigiye nakemera nk'icyaha, kuko aba byaka ni benshi cyane, igihugu cyose bagifunga byamira nka byagiye Yesu bamuzanira umuntu bati akavuga ngo wasambanye abagabo baje bashishikaye, akavuga ati uzi ko atakoze icyana nasimbuka mutere ibuye, na mutere ibuye turebe, bose ntibaguriranye bakagenda bakabura iyo baca. Nuko rero Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, tujye dukoma urusyo tunakome n'ingasire. Ubuse wagize ngo ibi bintu by'uyu muntu cyangwa se ibi bintu bya Prince Kid ni ibintu ushobora gufata? Ni ukuvuga ngo rero niba byaragenze gutyo, ngiye biriya byegeranye n'ibyo hano mu Rwanda byo bireze cyane, mwarabyumvise za Transparency Rwanda, ibi biruswa z'ibitsina n'ibiki bafunze bangaye se kuri ruswa z'ibitsina, kandi bavuga bati ziruzuranye mu gihugu. Ubusabirwe urebe ibyo byo ni ibintu bigaragarira amaso. Twavugaga ko icyo ngicyo tukavuga tuti niba ibyo ngibyo bishobora gukorerwa mu buryo bwihishwe kandi bigakorerwa mu ibanga rikomeye, ntabwo ibintu byakorewe ku karubanda ari byo byagombye gutuma umuntu ataburana ari hanze, kandi byarakorewe ku karubanda, kandi n'ikindi n'ikindi uretse ubushinjacyaha bumurega nta rubanda rwamureze. Uvuga ngo rubanda rwarigaragambije cyangwa abantu baravuze bati karitsiye aratubangamiye, cyangwa bahita bavuga bati umuntu akwiriye kuva mu bandi, ni uko aregwa na leta. Ahubwo icyagomba gukorwa kuri Rashid ngiye ngihagaze aho ahangaha, kuko ibyo bintu ari ibintu bibera ku karubanda, ni uko bagombaga kumubuza kuri rubanda, kumubuza kujya ku karubanda. Ikindi kandi nibyo Rashid yavugaga ati ibi bintu bikorwa mu rwego rw'itangazamakuru, byatangajwe kugira ngo niba koko byarabaye icyaha gishobora kuba byabangamira abantu cyangwa hari abo byangije, kubera iki mutamsubiza mu mirongo ya YouTube naciyemo mvuga ibi ngibi ngo nongere mvuge ngo ibi bintu navuze uwo byakomerekeje ntago ari byo, cyangwa se ndabona byaragubye mbigoroye mu buryo bumeze gutya gutya, ahubwo bakihutira kujya kumufunga. Kumufunga nibyo bizarengera imitima y'abantu baba barahuye n'icyo, nibyo bizarengera agarutse niba barashaka kugumura gukora shiti.
akaza akavuga ati sinkibagumuye mugume mu mutuzo akabivugiraho yabivugiye niba yaravuze ati kwitangaza makuru ati nzabagumura cyangwa ati mugumuke akagaruka ati sinzabagumura mugume mu mutuzo icyo gihe babande ko bari baragumutse ariko numufunga utagize cyababwira nubundi bazaba nubundi igumukariza ari mu mutima wa ati muri ari umuntu ugiye baramufunze nibyo ngibyo rero urubanza ahantu ruba rugize nukuvuga ngo kuri ngiye wariko ntago ntagaze mu bitekerezo by'umushinjacyaha cyangwa se umucamanza kuri ngiyewe ibyo nge mbababwira burya igihugu bwacyo cyangwa se ubutegetsi buriho buho umurongo ibintu byose kuko FPL ni yitsinze ari cyaka ritsinze nako yigiye ku butegetsi ishyiraho institution zose kandi burya abantu bose bagendera mu murongo w'icya kuko uko wabyubatse uko bimeze ngiye rero nange nibyo mvuga nti ku bwacu ngiye mpagaze hano nka president w'ishyaka na president wa PS imbera kuri bababwira bamvuga nti ubintu byagombye kugenda gutyo uko tuba tubivuga niko tuba tubitekereza ntugire ngo ibyo ngibyo byose habaho ubwisanzure kuko ikindi nanone gereza zuzuye abantu zirimo ubucucike ntabwo ubucucike bwabo ngabo bagombye kugira niba zagaruka ibyo ntabivuge akajya muri condition cyangwa se ubona uko bibangamye kuko nawe ndi kugenda ku murongo warashidu kwa burana avuga ati niba koko nabivugiye mu itangazamakuru mumbwire nje kubikosorera mu itangazamakuru icyo ngicyo cyari ikintu normal cyoroshye sibyo se cyari ikintu cyoroshye cyakubahirizwa akajya hanze akaba ari gutanga umwanya kubandi bahari kugira ngo abandi bahumeke numva ibyo ngibyo bitagoye rwose nta kintu kigoyemo na gitoya ariko ngana nshaka kwerekana icyambere ugendeye ku ibingibi Prince Kid yakoze ni ibintu bikozwe mu ibanga ugendeye ku byo bamurike Duwari yakoze ni ibintu bikozwe mu ibanga uriya mu ministry we ni ibintu bikozwe mu ibanga bitakozwe public umuntu rero niba bamusohoye bakamujyana hanze akajya kuba akaburana ari hanze kandi mu byo bagufungira baravuga ngo kugira ngo utazakomeza gukora icyo cyaha uwo nguntu uzagenda mu mutima we cyangwa ugende umuntu ku wundi cyangwa ukore umurinda amayeri yose yakoresha kugira ngo ibyo ngibyo abe yabikora ariko wakoze pa ubikorera muri public aho ngaho wareba yabishyira public ukavuga uti wirengagije amasezerano twagiranye kubera iki bitaba kuri abo ngabo kubera iki bitabaye ku banyapolitiki batavuga rwo ikibazo rigita kigaruka cyerekana ko ikibazo n'abantu bagira gute batavuga rumwe n'ubutegetsi aha ngaho niho tuhita tugarukira duhindukira tukavuga tuti ku ntore cyangwa se ku bantu bari muri FPL cyakuba kadire bayo n'iki habaho kugoragoza kugira gute bakareba uburyo bwose bwagenda buriya n'abamoriki nuko wenda ari bya bindi nyine ati mitwe munini nta kundi nyine byagenda kuyo twerekane ko ibintu meze gutya buriya ukurikije ukuntu ameze cyangwa ziki nawe wasanga atari no gufungwa cyangwa ejo bundi ari n'igihe uzasanga hano muhaye na liberation cyangwa se bamumabariye n'ibindi ukasanga ari hanze ariko icyo tugaruka ahangaha nuko abantu bose niba hari ubyabaye byagumye umuntu gusa Kristo yo kumuhereza ntabwo umuntu ashobora kumara imyaka ibiri mwaka ari kuburana ari muri gereza kandi ari hanze nta kibi yakora atanatoroka winda ashobora no gutanga n'ingwate n'urugero cyangwa ari ubundi buryo bwose yabamo ntanatoroka igihugu akaguma aho ngaho ibyo ngibyo numva ari ibintu byagombye gusobanuka banyarwanda rero banyarwandakazi bakunze urubuga rwacu kuri Ganza kuri Tsinda ndetse n'izindi mbuga zose duhuriraho ibyo ngibyo twavugaga ku bintu byagombye gukorerwa umunyarwanda kumva ko ikintu cyabaye kumva ko gufunga atari cyo kintu cya nyuma ahubwo hagombye no kubanza kubaho kumvikana ndetse no kumva ibyifuzo cyane n'ibitekerezo by'umuntu ufunzwe kuko iyo ufunze umuntu umwe uba ufunze imbi abantu benshi Rashid ni umufunze ufunze abana yakagombye kubakora n'umugore nkivuge ko Rashid avuga ati yamaze imyaka 8 muri gereza ati n'ubu ntiwapona icyo namazemo nuko rero Imana ibarinde nimwizere basiba president PS barakurikiye gari mu Rwanda kigana nakagaruka mugira ibihe byiza.